umuntu utasanzwe mu mutwe uko mwimvishaga uvaga ari umuntu munini cyane urumva agira ijwi ryiza ijwi ryawe rikwega abantu urakoze uri abantu cyane ugira ijwi ryiza cyane merci beaucoup gasanga murakunda bibaho nyine kwa shetani yarateye mu ngo nyine shetani yarateye mu ngo ariko si kenshi kora ko ababa hanze nyine kora ko batakunda kugira abakozi ugasanga umugore ari wakora ariko hanze ubundi bayitegezwe ko umugore akora n'umugabo agakora urabyumva mu Rwanda ati eh nako mbizi ibi ya inyoko sali inyoko nyine bivana gift rero nateganyije kuguha sandine kuko nkukunda cyane urakoze cyane mana ubyumve ndagukunda mutima wanjye wose cyane ndagushimira pe nange uzashyira mu bakunzi bawe nukuri subizwa nawe kwemereye ni mwakire rero nukuri merci beaucoup ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima imana isubize ahukuye kuko ni gake umuntu ashobora kuva hanze agatekereza nge kuri Sandra ari kumushyire n'Imana Gasaro TV bakunzi bagasaro TV tubahaye ikaze murereye mu mpande zose z'isi ndabasuje cyane rero abantu bari mu Rwanda bari South Africa ndetse n'abari muri diaspora uyu munsi rero nkuko mubibona rero tukaba twakiriye kuri channel yacu umumama mwiza cyane kamyongireho muramubona rwose n'inseko nziza tubahaye ikaze murakoze cyane tubashimiye amakuru makuru ni meza ndekana ngire nkubwira ngo urasa neza cyane murakoze cyane kandi namwe urakoze nti guteye makeup nige we genyine sure yari kuri makeup artist yego kabisa ndabona makeup irasa neza cyane yego wambaye neza kuva ku kirenge videographer araza kumfasha akwerekane neza murakoze cyane hanyuma none ndashaka kugira ngo tugane tuziranye n'abakunzi bawe ndetse banje uyu munsi nawe babaye abawe kuko twagize umugisha ko kwakira utangira utubwira amazina yawe banyita Mutesi Fifi yego banziho Mutesi Fifi yego umunyarwanda kazi uye muri Kigali mu mujyi wa Kigali ariko kenshi mbandi mu bihugu shaka umugati w'abana muri make ni hanze y'igihugu yego hanze ari mu diaspora hanze y'igihugu yego hanyuma ndashaka noneho harakazina nkunze cyane Fifi ni izina ryawe cyangwa se ni Fiete Fiona ni izina ryanjye wow ufite akazina keza murakoze yego uri muto ariko tumva ba Fifi n'utuzina tukwabana 19 18 ubumva utari proud y'akazina kawe nayize amahirwe yuko ababyeyi bakanyise bikavuge ngo nawe uracyari mutoya uruma mukiri mutoya ariko kabare imyaka 19 harabitwa Fiona Fiete amazina nkayo ni Fifi gusa cyo ni Fifi gusa ko nyine wanyu bari bazi kwita cyane nagize amahirwe yo kubyarwa ngira ngo nababyeyi aba sirimu barakanyira nokuri nagiriwe hanyuma nashaka kugumbwira uheruka mu Rwanda ryari dore ukunda kuburi hanze y'igihugu uyu munsi ariko washi kudusura naherukaga mu kwambere mu kwambere ubwo araciyemo amezi umuna arindwi yego ndashaka kumubwira n'icyo kintu ukumbuye mu Rwanda iyo uje ukavuga ati ningeri wacu mu Rwagasabo iki kintu ngakibona ndanezererwa nokuri nezerwa iyo ngeze aha iremera ugira ugiye kuri aeroport mba nkeneye kubona ijya rompwe yaho cyane nukuri u Rwanda wagira ngo si u Rwanda wagira ngo niburayi niburayi ubona byarahindutse kuje cyane ihura bihinduka ku munsi ku munsi nukuri hanyuma mu byo kurya hari ibintu turya naho ariko muri diaspora mutagira bankumbuye ibirayi bikarangishije amamesa Ibaze nokuri urabikunda cyane ariko fi wabaye ni Burundi narahabaye cyane narahabaye numvishemo urimwe na rimwe uvuga ikirundi ubundi kinyarwanda narahabaye hanyuma reka mvuge ngo numugisha kuba twicaranye umunsi rumaba mwiza nkawe murakoze cyane nange niteka kuba ndi kumwe namwe yego hanyuma Fifi hari ikibazo ngiye kubazara mu YouTube menshi yo mu Rwanda akora ndetse navuga uje ubona ariko hari umuntu wifuje ko mwazaganira mwange biranezeza numugisha uravuga ati nzajya kuri channel ya Gasaro TV nganire nawe nicyo kintu cyatumye ari ngihitamo nokuri Sandrine nakubonye kenshi ugirana ibiganiro n'abantu benshi nabonye ugirana ibiganiro na baje ni ba pomese ba pateri na sifa yego ndetse nabandi abo cyane nakunze couple ya
promesse andija hama naya niya pateri na sifu kunze izo couple narazikunze cyane akuri umukunzi bampi hanyuma nanejejwe no kukumenya nagukunze cyane nakuruwe no kugukunda ibintu wakoreye promesse na Jane urabona ko hari hajemo agatotsi ariko uragerageza kubafasha kugira ngo basubirane kandi ukiri umwana muto cyane ariko ukamenya guhuza abantu bagize ikibazo nukubera iki ufite iyo mpano ukiri umwana muto nange urambashije rero nge nkunda abantu bakundana buriye niyo umuntu anyuze YouTube yanjye nyuma akaza kumbwira ati urukundo rwanjye ntabwo rwabe successful birambabaza nkumva nyine rwa rukundo rwe rwashinga imizi nange rero niyo mpamvu kandi nzagerageza niba ndafitanye ibibazo muri iyi minsi nzagerageza Imana izamfasha nukuri impamvu rero nagukunze kubera ukuntu nyine wafashije Jani na promesse bagasubirana byatumye nkukunda cyane ntakuzi none umbwira Jani nukuri ndakunda Sandrine ariko simuzi urabona ko ntujye ugaragara cyo kutagaragara umukobwa mwiza cyane koko umukobwa uri presentable mwiza cyane nukuri yaryo mvura nasobanuye ubushize urumva rekanye gusobanurire iyo nisabe ntajya gara uzimpamvu iyo uzi ko uri umuntu abantu benshi bareba hari ibintu dakora urugero cyangwa kugenda mu nzira nkifatira umwembe nka urya ariko kubera ko nzi ko abantu banzi bose uwo mwembe ntawo narya ese byo bigatuma ntiwisanzura ukaba wagenda na bisi bisi yumvishe ko abantu bakuzi ntagushobora kugenda na bisi wumva ko ari moto cyangwa se taxi voiture kubera iki se najya kwikomplika muri ubwo buzima ndi umuntu usanzwe umunyarwanda umuturage nk'abandi bose Gore cyatumye niwo murongo wanjye jiste niyo mpamvu niyo mpamvu rero jyewe nahise ngira inyota yo kukubona nkushimire mu buryo bwa promesse na Jani ku gikorwa cyiza wabakoreye yego merci byaranejeje mpita nifuza ko umwanya muto mfite hano nagenda nkubonye kandi biranejeje nukuri hanyuma dafifi ufite abana bangaye fita bana bane abana bane eh kutabimenya abakobwa babiri n'abahungu babiri eh kukiri mutoya oya ndakuzi eh oya nokuri nabyaye mfite imyaka 15 15 none ndashaka kutubwire ubuzima bwahubu muri diaspora buteye gute butandukaniye he n'ubwo mu Rwanda nkuko mubibona rero murabona ko imvura iguye reka mvuge ngo urumushyitsi w'umugisha imvura yerukaga kugwa kera none rebo uyu munsi umushyitsi uje kundeba atumye imvura igwa rero tutamwicisha imvura ibitonyanga bikamukoraho makeup nziza cyane gapfa reka twimuke tugerageze dushaka indi plus murabibona ni ikiganiro tugiye kugikomereza hanyuma ndashaka kumbwire mu gihugu ahuba muri diaspora ubuzima bwaho butandukanye n'ubwinaha ah ubuzima bwa hariya nuko turakora tuguma dukora cyane yego kandi icyo ukoze ukabona hari impinduka ya hano yego niyo mpamvu nemeye gukorera hariya yego mbese ubona bigenda neza mbese ushyize muri rusange umaze nk'imyaka ingahe byibuze nkaka umaze nk'imyaka nkoreyo nk'imyaka igera kuri itandatu agafaranga karabonetse mu gatu wabara ntago ubura nukuri muri make rwose mbwira ngo birigaragaza nawe urambona nukuri nugushi byose tubikesha witeka hanyuma hari ikintu nk'umuntu ababa muri biriya bihugu ariko ugasanga uri mu mama wifitiye nabana ariko ugasanga nk'abantu kungu bo mu Rwanda bihangane barako approachinga ntago urahura nabo yabakumbuga nkoranyambaga Facebook Instagram ibintu nk'ibyo yego mpora nabo di Facebook cyane baba kubwira nk'iki rero kandi uri umumama wanawe tubwiye ati ngiye mfite abana benshi usanga bagusaba urukundo kandi urabona ko ukuze urumva ukuze kandi ukabona bacyari n'abana bato urumva babwiye nti banabyumve yego hanyuma se fifi biterwa n'iki ibyo byose urimariye ari kugasanga wenda ubibwiye n'umusore ntabikwemereye arakubwiye ati wowe nzemera wenda ntendike yego kubera uri muri diaspora hari ahantu ubona wowe ari he mpamvu sinzi ngira ngo ni ibihe tugezemo nibaza ko ari ibihe tugezemo abenshi bavuga ko babakurikiye kofi nibyo
Oya, ntabwo ari kofi nibyo kubeshya. Ntabwo ari byo. Ni brage ziba ziri kugira ngo abantu ni brage nuko ntabwo ari kofi. Hari uwo wigeze se kwemererara byibuze? Anyemerera. Izo brage muziteri. Muri rwa rukundo mvuga ati hari giyo nyine muganira nyine muzi ko ari brage mukaganira nyine bisanzwe. Yego. Benshi bakagusaba ko muhura. Bakabyifuza cyane ariko ugasanga ntago bibaye ariko benshi barabyifuza. Hari nk'umuntu waje mu Rwanda n'urugero nyuma yanjye wifuza guhura nawe cyane w'icyamamare. Hari undi mwahuye? Nta wundi turahura ni nabwo bwa mbere nta nubwo nabikunda. Ego akomane none ndi umunyamugisha. Uri umunyamugisha n'ukuri. Hanyuma noneho hari ikintu nshaka kukubaza. Kindi iki kibazo njya nkunda kwibaza. Hari igihe usanga muri diaspora ukavuga ati dufite amafaranga turakora nta kibazo na kimwe dufite. Ariko ugasanga nanone ngo umwanya wo kuvuga ngo urugo cyane cyane nk'abahaba wenda amahirwe ufite family iba mu Rwanda banubaha ibyo ukora. Naho ugasanga wa muryango uhaba abana bana ntabwo bashyize hamwe ugasanga basa n'abapingana biterwa n'iki kandi bari hamwe ahubwo ba en distance n'umutwe ariwe ugasanga murakundanye bibaho nyine kwa shetani yarateye mu ngo nyine shetani yarateye mu ngo ariko si kenshi kubera ko aba bahanze nyine kubera ko badakunda kugira abakozi ugasanga umugore ari wakora ariko hanze ubundi bayitegezwe ko umugore akora n'umugabo agakora urabyumva kuko akazi kaba ari kenshi nta urumva niho rero hava icyo kibazo cyo kuko umugabo yamara umugabo igihe cyose sibyo umugabo yamara umugabo umugabo ntago yajya kumesa imyenda y'abana ntago yajya koza ibyombo kenshi ugasanga batandukanye kubera icyo kibazo ariko umugabo igihe cyose amara umugabo pe n'ukuri kuko harabo ngengana nabo kumva ati sinzi guteka ari nk'umudiaspora simbikunda singize iki ubona bikwiye ko umugore avuga ati wenda ushobora kuba utabikunda kugapfa kubikora cyangwa se ni utabikora buri munsi hari yabiba bigoye ubuzima bwanyu ari kugapfa kubikora njye rero ndakubwira uko nteye umugabo cyangwa abana banjye bari barya ibiryo by'umukozi ntahari ariko iyo mpari njyewe nige ntekera abana banjye nkatekera umugabo wanjye iyo uri mu Rwanda ndabikunda cyane mpari nta umugabo wanjye arya ibiryo by'umukozi njya kwitegurira yego n'abana banjye yego ni byiza cyane fifi kuza ukibukana wa muco wacu nuzu uvuga ati anyoko ayisko njye numugore wa diaspora baza ugasanga ngo uramubwiye ngo urunyanya iki ni kiki tomati nyine nirihe banga ugasanga umaze imyaka itandatu n'imyaka myinshi ariko cya kinyarwanda uracyakibuka ariko rero kenshi abanyarwanda uko duteye ntago tujya duta umuco ariko ntujye ubumva umuntu akaza mu Rwanda ati ntago mbizi ibi inyoko sali inyoko nyine bivana n'umuntu uwo ari we ariko kenshi abanyarwanda aho bari ntibajya bata umuco nicyo kintu nabonye ku banyarwanda n'intwari navuga ko ari intwari intwari kazi ntibajya kenshi ntibajya bata umuco ururimi rwabo ruhoraho igihe cyose ntibarwibagirwa ntibarwibagira ururimi rwabo kandi aho abanyarwanda bari barakundana yego mu gihugu ubamo haba abanyarwanda benshi barakundana abanyarwanda barakundana pe habaye abanyarwanda benshi barahari hanyuma ariko ugenda ndashaka umbwire utandukanye n'umuryango ugenda unababaye ariko bwa buzima ukavuga uti ngomba gukora kubera iki abana ariko hari ukuntu ugenda ugasanga icyizere gike mu rugo wenda muri cyangwa wemera nakundana nkurikije fakti zimwe tuziranyeho yego ariko ugasanga icyizere kirabuze ntihari igihe ujya ugenda ukumva agatima karanze oya mba mufite confiance iyo mutizanye urugo rurasenyuka yego kimba mfite confiance ntabwo babiba binteye yego hanyuma ntago uteganya ko wazajyana umutware wawe abana mukajya kubana oya ahubwo nge nteganya kuza kwicara hano nkabariho nkorera nibyo ndi guteganya ariko uvuza akantu nibuka ikiganiro cy'umuntu nabonye kuri cane kuva ngo yagarutse mu Rwanda ubuzima bwahariye aba bugoye nta kuruhuka nta muntu ugukorera ibintu ntaki baramuseka ngo warayagwije ubwo rero benshi nawe neza niko bazavuga aya ko ushaka kuba hafi y'umuryango no kuruhuka biba bikenewe kuba hafi y'umuryango hanyuma ndashaka kumbwira umuntu bita Sandrine wumvaga ari umuntu meze uti
umuntu bita Sandrine. Mu mutwe uko mwimvishaga. Umva gari umuntu munini cyane. Urumva? Agira ijwi ryiza. Ijwi ryawe rikwega abantu. Urakoze. Uri abantu cyane ugira ijwi ryiza cyane. Merci beaucoup. Numvaga nyine numvaga ijwi numva dirankwega gusa ndi nkwega ndumukobwa abagabo bigenda gute Sandrine numvaga ari umuntu munini mbese nari mfite amatsiko yo kukubona Imana ihabwa icyoro ko nakubonye amen hanyuma usanga atandukanye n'uko mukitekerezaga oya nta uko namutekerezaga niko namubonye sure n'ukuri pe nahise uravuga ati numvaga ari umuntu munini cyane nuri se uri munini ariko nibikabije uri munini frere n'ukuri yego hanyuma harakantu keza cyane nabonye ufite muri iyi nyako kanuna gaki nakazahabu inchiki eh ariko mbega urwego mukedana n'amazahabu koko nakazahabu hanyuma ndashaka kumbwire nk'iyo ugeze mu gihugu cyacu aha ngaha indani yego ndashaka kumbwire nk'iyo ugeze mu rugo umuryango ibintu mbese ukubwira ukumva byarahindutse nk'amaterme abana ashobora gukoreshwa avuga ati karabaye aya materme noneho yaje ryari oya je nta gishyashya nta nakimwe Niyo mbisha umwana avuga ati mama twatwitse ibiki nibi gutangaza bimwe byo gutwika ngo twatwise bya baroki rero kuramuzi shuba twatwise turamanutse sibyo nyine tumaze kubimenyera hanyuma nuhe mu Rwanda ukunda cyane numvishije uvuga roki ariko roki kubera icyo ari we muntu uzi cyane ushobora kwenda n'abandi bazi ariko nkunda filime z'agasobanuye hamwe na Jinyo ujya unazireba ni giti junior giti ya nibyo ndabakunda cyane nkunda filime zabo hanyuma hari ibintu bajya bavuga ngo nta myaka ijana wowe urabyemera ngo nta myaka ijana oya nta nonese kuri iki gihe nta bantu bakimara imyaka ijana basoko kuri bamaze imyaka ijana barahari ntabwo ucyumva abakecuru bapfuye bafite ijana na 24 ariko ubu ntibikibaho byari kera ubu nta muri twebwe turi kugiruka nta b'imyaka ijana nta gikwe nawe urabyemera ko nta gikwe wewe waragikoze kandi kubera iki bumva abantu b'iki gihe bavuga ngo nta gikwe urabishyigikira ni ibihe nyine bagezemo n'amaburage nyine kugira ngo ibintu biryohe nk'ikirungo cyo kushyira mu nyama wese yumvishe abakobwa benshi ujye ubibona nta gikwe n'abahungu wowe bumva bikwiye turi wewe nk'umubyeyi warabukoze wubatse urugo neza ntabwo nyine biba ari byiza ni brag nyine nawe bivuga ko ari brag kuko ndazi ko bose igikwe baragikeneye ni ukubera iyi covid hanyuma hari umuntu ujya YouTube uri gushaka akagukorera n'umunsi wo muntu ninde bashaka donc ubu nuko avuga ati iki kiganiro ngiye kukireba nishimye ubwo uyu muntu yaje yo nkunda ikiganiro cya Jeanne cya Pateri na Shadibu hanyuma mubandi mbwira abandi babiri nyuma yabo ngaba baro bambwiye nyuma yabo babiri abandi byibuze ujya YouTube ukavuga ati iyo ndi bikureba iki kiganiro numva gishyushye niyo byari ku zindi YouTube n'atubaza Dorokasi nari ne gahongayire na mbonyi ndabakunda ndakunda mbonyi cyane indirimbo ze ziranyubaka yo ndakunda mbonyi cyane hanyuma uri mu diaspora ukunda gutaha cyane mu Rwanda kubera umuryango we yego ariko hari nabo bandi bagenda ashobora kumara imyaka 20 no kubera iki n'ubuzima babuguye 20 umuntu aba yaratangiye gukora yego no kubera iyo mpamvu usanga umuntu ashobora kugenda akamara imyaka 20 atarongera kugaruka no mu Rwanda abari gushaka ubuzima uyu 20 se ubutaravuga ati reka ntiga kadege njye gusura mu rugo ngenda bafite abashuti banjye bagiye kera mfite imyaka 2 barihize bariyumva na niyisani baragaruka mu Rwanda jyewe ni rimwe namaze oya nigeze kumara nk'imyaka 5 ntaragera mu Rwanda ariko kuva iyo myaka 5 iki nongeye gutindaho umwaka umwe ariko sindongera kugeza umwaka buri mwaka ukunda guta cyangwa se nakabiri mu mwaka ndashaka kuza kabiri mu mwaka hanyuma ngiye kukubaza ibibazo bibiri tudusoze ntago njya nkunda kugora abashyitsi hari umukobwa bita Riza Romuzi ndamuzi umumama nako mubona gute
Riza numwe w'umudiaspora. Oya uzunguza ikibuno kuri chama yanjye. Eh, ubundi uzunguza ikibuno. Umasiga yikora ngo gataro. Ah. Urumva? Eh. Je nabonye ikiganiro ya aru yarabaye umurokore. Yego. Yarabaye umurokore. Yego. Hanyuma nyuma nongera kumva ngo byarabeshyaga. Yabivuye. Eh urabikurikira basi. Ndabikurikirana. Ejo nje rero nabonye bajya kumureba ngo arirukanka kuko yikoreye yikoreye gatatu. Urumva rero nimwongere mu mufashe. Nukuri. Nukuri. Nimwongere mu mufashe. Nukuri nimugire icyo mukora. Nawe buriya siwe. Yo. Ee ntago ari we pe. Nukuri. Ya, dusoza none ugira icyo ubwira abantu bagukurikiye mubana muri cya gihugu. Ndabasuza cyane. Ndabakunda cyane ndabasabira umugisha umutangwa n'uwiteka udatangwa n'abisi eh kandi ndabashimiye cyane kandi ndabakunda mvuye ku mutima n'ukuri merci gifti rero nateganyije kuguha sandine kuko nkukunda cyane urakoze cyane mana ubyumve ndagukunda n'umutima wanjye wose cyane ndagushimira pe Nanjye uzashyira mu bakunzi bawe. Nukuri subizwa na bikwemereye. Ni mwakire rero. Nukuri merci beaucoup ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima Imana isubize ahukuye. Amen. Kuko ni gake umuntu ashobora kuva hanze agatekereza njye kuri Sandra ari kumushyire n'Imana. Nanjye binkoze ku mutima kandi tiwe ma grande sœur. Okay merci. Cyangwa se nago z'igifaransa. Ndakizi. Ndakizi. Okay reka nyibereke. Dore ngiyi mutagira ngo ni kwa gutwika. Sibyo? Videografa wayifashe nukuri ndagushimiye cyane ndikuri ku mutima none ijambo rya nyuma gira icyo ubwira umutware wawe ndabiza aragushyigikiye no kuba wamusabye uburenganzira bwo kwazaza hano akakwemerera ni ikintu gihambaye nanjye ndamushimiye cyane n'abana mbikwiye ku mutima umutware wanjye nyine ndamuramutsa igihe cyose muhora musabira umugisha uva ku Mana Imana igi murinda igihe cyose urazi kweje yari umunsi wo kuvuka yego nukuri ndamukunda cyane nukuri cyane nukuri yego abayo nagiye aguma ku rugo neza kandi babana mbese iyo byose ndabimushimira kuko bishobora baki yego hanyuma uri mu rugendo rubundi rwo kongera kwerekeza mu rugo reka mvuge niho mu rugo ufite mu rugo habiri noneho urateganya kuzagenda ryari cyangwa se biracyari banga tuzagwerekeza ndaza kubabwira behind camera yego ya wakoze cyane imana igu mugisha kandi basuhuze yego nange ndabashimiye cyane murakoze yego Gasaro TV